hari ikibazo kirano waze cyahangayikishije abantu bose. Yeah. Abakobwa bose bari kurira batabagabo barabuze. Kayihura. Yeah, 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 koko yeah. Abagabo barabuze cyangwa abagabo barahari bimeze bite? Abagabo barabuze n'abakobwa barabuze. Ibyo ngibyo nanjye ndabihana. Impamvu mbihamya ni iki musone? Kuba umugabo si ukwambara ipantaro. Kuba umugore si ugushyiramo igikwembe ngo ukenye. Kuba umugore ni mu mutwe, kuba umugabo ni mu mutwe. Rero mpamanye navuga ngo abagabo barabuze. Yesu ashimwe mwebwe muduhanze amaso kuri kamera zacu. Imana yawe umugisha mwinshi aho muherereye, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu bihugu by'abaturanyi ndetse n'abari Burayi, mwese muri rusange Imana ibarebe neza. Ni Jacques Musonera kuri mikoro kandi nanone narimbakumbuye, narimvuze ni hove. Sindi nyenyine muri studio, ndi kumwe na mwene data. Reka atwibwire. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe Musonera. Umeze gute? Ndashima Imana n'abantu bakeye. Bernard, kuki uvuga ngo n'abantu bakeye? Musonera, hari abantu ubona wagashimiye, hari nabo ubona utagashimiye. Ari ijambo Imana yabwiye nukora ibyiza ntuzemerwa. Rero hari abantu baba bakora ibyiza bo gushimira bo kwemerwa. Rero turashima Imana n'abantu bakenya kabisa, ariko Uwiteka niwe Mana. Ati Uwiteka niwe Mana. Amazina yawe ni nde? Pastor Kayihura Jean Bernard. Yego. Ndi umusore ushima Imana, nkunda Imana n'abantu. Guturuka muri itorero? Itorero ryitwa Bethlehem Miracle Church. Aha, niho muri gukorera umurimo w'Imana? Ya, ni Imana ibaye dushyize kugira ngo dukore umurimo w'Imana mu gihe nk'iki. Umaze igihe kingana iki ukorera Imana, umukozi w'Imana? Ahubwo se Musoni, wagira ngo jye niyizi ntakorera Imana? Wisanzwe ukorera Imana? Kuko natangiye gukora Imana ndi mutonya, kuva ku myaka 13 nakoreraga Imana. Ndetse na n'ubu ndacyakomeje gukora umurimo w'Imana. Amen. Uwo muhamagaro muri 13 wari utangiye? Muri 13 nibwo nari ntangiye gukorera Imana. Ndibuka nari ndakana gatonya cyane, ku buryo hari naho banterekaga ahantu hejuru ku meza kugira ngo abantu bambone. Ariko nkakora umurimo w'Imana mu buryo bukomeye. Wowe utangira ahitwa ngo iki? Natangiriye muri ADPR. Muri ADPR. Okay. Imana ishimwe cyane. Kugeza na n'ubu urakomeje umurimo w'Imana? Na n'ubu ndakomeje kandi mpaka. Na mupaka muri make ahantu hose biteguye kujyayo. Hari umuntu uretse kumaho ubuhamya bwawe, ariko numva biratangaje, sinarimbuzi. Kayihura, ngo wisanze uriho ngo nta mama nta papa, niko byagenze koko? Ya, ntago nagiriwe umugisha wo kugira ababyeyi ngo nderwe nabo. Navutse ndi umwana umwe, ndi ikinege. Nyuma hahita habaho amahano yabaye mu Rwanda, Jenoside, ababyeyi bagenderamo. Nkura gutyo ngenda nkurira mu mafamiye atandukanye muri ubwo buzima, ariko bigatuma anashaka imana. Ya, nshaka Imana, nkomeza gukurira mu nzu y'Imana, kandi rwose ndashima Imana yuko ibintu byagenze neza. Nurise Kayora, ubuzima bwo kuba mu mafamiye, hari abantu benshi bavuga ngo bwaratugwe mu bintu byatunyuzuye, ni ubuzima bwo kuba kwa runaka, ni ubuzima bwo kuba kwa runaka. Si ngombwa kuba tunga intoki, ariko nk'umuntu ufitemo experience, nk'umuntu wabibayemo, wowe ubibona ute? Wakuye mu iresomo? Ya, nakubwira Musonera, ntabwo biba byoroshye, kuko ni ibintu bigoye cyane. Kuko hari naho uba bikaba ngombwa akakubwira ati hano ntago bigishobotse, bugiye kwa kanaka. Kwa kanaka wahagera naho bakakubwira ngo ntago, mbese bakagenda bagupasanya. Ya, ibyo rero bisaba iki? Bisaba kugira ubwenge, bisaba kwihangana, bisaba kubaha. Nge naranzwe no kubaha, kuko nubahaga abato n'abakuru, abo nduta n'abanduta. Muri ubwo buzima ngenda mbubamo, kandi nkaba umwana wumvira. Noneho bituma nkunda no gusenga, nkakunda kuba mu nzu y'Imana, nkakunda gusenga. Ubwo buzima mbubamo, ariko ngenda ngira igikundiro mu bantu, kubera uburyo nubahaga, nacaga bugufi, nakoraga akazi kose nijene. Akazi kose naragakoraga, cyo wambwiraga gukora cyose naragikoraga. Rero bigatuma naho ngiye kuba nta kibazo njye. None se Kayihura, hari ukuntu ushobora kuba uri mu rugo rutaro rw'iwanyu,
umwana wenda muri mu rugero rumwe cyangwa suruta cyangwa kuruta akagucurira bitewe nuko mushobora kugirana ikibazo ahugira ngo nubundi hano si wanyu uzave hano wumva bigenze bite muri wowe ya hari imiryango ibaho gutyo ifata abantu ikabatoteza ugasanga mu rugo umeze nk'igicibwa imirimo yose yananiranye ni wowe bayiharira ni ukuvuga ngo ugasanga wowe ntagubona n'uwo mwanya wo kwiga kuko uhora muri ako kazi uhora mu kazi katarangira hahora inyuro bahora bagukucyurira abana nabo bakajya bagusereza muri ubwo buryo ariko kubera iki ubuze icyo ushaka uremera ukabyihanganira sibye ko nagiriwe umugisha mba muri famiye nziza inyitaho imfata neza ariko ayo mafamiye nayo abaho nabonera no kuyagaya ntago ziba ari famiye nziza niba hari umuntu ubi wawe yaba ari impfubyi yaba ari undurera cyangwa se wafashe mu buryo butandukanye wakabaye umuntu umwubaha nawe ukamuha ukamuha uburere bwiza ikindi ukanamwubaha ukanamukunda eh na wakabona iyo amfeksiyo yababye yo none kayihura hari ikintu kibaho ubusumbane ugasanga abaye ubusumbane muri abo bana wakavuga ati woza urya nyuma wowe uzajuri rukwa byasigaye eh urya imisigi nabandi bakarya inyama wowe ukarya ibijumba urumva ibyo bintu si bitera igikomere ibyo bintu bitera igikomere kuburyo wa mwana kurana igikomere hariho ni gihe avamo umuntu utari mwiza avamo umuntu utari mwiza gakura yihebye nibwo uzabona bamwe bajya mu buzima bwo mu muhanda abandi ugasanga batangiye gufata ibiyobyabwenge bakiri batonya agasanga atangiye kwidroga kubera iki kubera ha hantu na bya bikomere buriya hari nabantu n'abakozi b'Imana bajya bacira urubanza abantu banywa ibiyobyabwenge bidroga ariko bari abantu buriya baba bafite impamvu hari impamvu hari bikomere baba bafite uriya muntu rero suwo kugira igicibwa cyangwa se ngo umutuke ugire ute ahubwo wakamwegereye ukamuganiriza ukumva icyabimuteye kuko abantu bose bakurira mu buzima bugiye butandukanye rero ubwo buzima hari abo bukuramo ibikomere bikagenda bibakurikirana no mu mikurire yabo rero bari abana njya nkunda no kubasanga nkabaganiriza tukaganira ku ijambo ry'Imana mu byo mfite nkanabafasha hari abana benshi hari abana bagera muri bane nakuye Nyabugogo tugenda tuganira ijambo ry'Imana ubu nabo babaye abasore bazima hamwe no kubaganiriza no kubagira inama y'ibyo bakora ubu bintu bimeze neza none se kayihura niki cyagufashije muri urwo rugendo rwo kubura impfubyi naso na nyoko uri wenyine niki cyagufashije kugira ngo utahita winjira mu muhanda nk'abandi bana ikintu cyamfashije cyambere ni ukuba mu nzu y'Imana kuba mu nzu y'Imana byangiriye umumaro byatumye ntitekerezaho cyane bituma nkunda Imana bituma ndetse nabangiriye nabi ntabagirira inzika bituma umutima wanjye ubohoka umutima wanjye urahinduka uragenda uba mushya mese kayo nk'ubu hari umuntu uvuga ati jyewe nibama n'umwanya wo kujya mu nzu y'Imana nibama n'umwanya wo kujya mu rusengero none se we uyu muntu azabigenza ate kugira ngo byibuze atazayobuka izo nzira zindi kuko hari uvuga ati jyewe ndigiye kugera n'ubundi biranze n'ubundi hano nta mwanya bama kandi uzomva bishoboye kubwira bati baradukanira bagira gutya n'iziye nama wamugira cyangwa yakora iki nicyo navuze yuko hari ahantu ba imirimo yose bakayegurira ikabi yawe noneho bigatuma utabona n'uwo mwanya wo kujya gusenga icyo nabwira uwo muntu rero gusenga Imana ntago ariyo mu rusengero gusa buri Imana iratwegereye kuruta imyambaro twambaye uburyo itwegereye kandi Imana ituba hafi icya kabiri niba ari umuntu Imana yitaho ni umuntu w'impfubyi umuntu utagira shinge na rugero utagira umwitaho ureha umuntu ijisho ry'Uwiteka rimuhoraho ni ukuvuga ngo rero uyu muntu ahari yagasenze agashyira ivi hasi Imana ihindura ubuzima Imana ihindura amateka ja ibyo ni ibintu nabonye ndo umugabo wo kubihamya yego kubera ko nange haraho hamwe nabaye ibintu byo gusenga ntibabyemeye ntibabikoze ariko noneho kubera je nabikundaga noneho nkabijyamo batabishaka batabyemera nkabijyamo biba ngombwa baranambwira bati uzahitemo kimwe kuba hano cyangwa se kujya muri ya ariko nyuma naje guhitamo kimwe wahisemo iki wahisemo
none se kayihora wabihitira mundi muntu dukurikiye nawe nabazahitamo gusenga abo hantu yarari buri muntu wese buri muntu wese agira amahitamo amahitamo ye kuko giye hari gihe byabaye ngombwa yuko nigeze kuba mu rusengero amezi agera muri atandatu uraramo ndaramo ntagera homba kandi icyo giye nari ndi umukozi w'Imana ndi na mwarimu w'urwo rusengero ariko ntafite ubushobozi bwo kuba nakwikodeshereza noneho mbonye abantu batangiye kumenya yuko mba mu rusengero mita nsaba umushumba w'iryo torero ndamubwira nti mwambabarera nkashyiraho burake nibature nibature noneho nashyizeho nibature ariko iyo nibature nijye muntu wa mbere wabaguye wazindukaga urumva nari gukerezwa n'ikise ko nubundi nabaga naharaye nabaga naharaye n'ubundi noneho iyo nibature iraba iragenda irakubita muri kimisagara abantu bakava inyamirambo bakava hehe baje muri nibature iyo nibature rero yahinduye ubuzima bwa niyo imana guciremwe inzira yaciriyemo inzira ndagenda mva kuba mu rusengero ndangije njya gukodesha maze no gukodesha imana igenda ihindura ubuzima bwanjye ngera no ku rwego rwo kwiyubaka ubu warubatse mu mujyi wa Kigali cyane ibintu birakomeye uwari imfubyi udafite shinge na rugero mu gukomeza gusenga imana yaguhaye neza nibyo nkubwira Jacques yego ni nabonye imana kandi imana ntago ijya kure yabayishaka abonye imana ubu ndi umugabo wo guhamya imana none se kayura uyu murimo dukora wo gukorera imana uyu murimo dukora ndatekereza ntago uri umucuruzi oya nukuvuga ngo diplome yawe nugukorera imana nicyo wasize uranzi singenda n'amaguru urumva ibintu by'ubukode imana ibyo yabishyize ku ruhande rero mu gukorera imana harimo umugisha ku buryo kayihura ku buryo ushobora kubihamiriza abantu ukavuga ati jyewe mu murimo wo gukorera imana nabonye mu mugisha yego ku buryo numva rwose mbyaye n'umwana binkundiye y'abapasiteri ahubwo uvuga ngo muri uyu murimo nta wundi mu bosi nifuza usibye ndiho ndiho niwe bosi wanjye uwiteka niwe mu bosi nabonye uhemba neza utajya wambura hari kampani wakorera bakakwambura ariko uwiteka ntajya yambura ariko simbwiye abandi ngo nabo baze buri muntu wese agira amahirwe ye ariko mu gukorera imana nabonyemo umugisha ukomeye ku buryo njye mbyaye n'umwana umwana wanjye namuha uburenganzira bwe yakora ibyo yumva bimurimo sinabyiza gufata umwana ngo umushyire mu byawe cyangwa umushyire mu byo ushaka ahubwo reba imana afite muri we umushyigikiremo aba ariyo yakora ariko ahisemo kuba pasiteri wa Sirimba nasirimba rwose nta kibazo muri iki gihe mukozi w'imana ubona ko abantu gukorera imana babiciye amazi yego abandi ntibanakibyifuza abandi niyo ubibabwiye bahita bavuga ati barana abatekamutwe nagira gute ariko navuga ngo mu gukorera imana harimo umugisha usumba iyindi migisha yose amen mukozi w'imana urakoze avuze ijambo rikomeye na muri make reka tubikure mu ijambo rivuga ngo naho imana itakura umuntu nta naho itamugeza mfite n'amakuru ngo hari abantu ngo usigaye ucumbikiye iwawe ubabwira ati muze mube hano mujye murya mugire mute kayura ibintu nibyo imana yarabikoze musoni ndi kukubwira ngo buriya iyo ubaye hafi y'imana ukabana n'imana nta kintu imana yawe wayiburana ntacyo wayiburana twabonye imana iturera tubona imana idukura hasi idushyira hejuru tubona imana iturihira amashuri turiga turarangiza tubona imana itwubakira tubona imana iduha ubuzima buzima urabona ndi umusore uhamye yego imana yacu ishimwe cyane amen urabona umuntu warezwe sinigeze ngwingira sinarwaye bwake sinageze bishatse kuvuga ngo imana irare none se kayo nk'umuntu ufata icyemezo cyo kuva iwabo akajya mu muhanda kandi afite se na nyina uyu mwana wavuga iki kuri we ubona biva kuki ya Jacques ibi bintu biva mu muryango ni ikibazo kiba kiri mu muryango cya mbere umuryango guhorana amakimbirane umuryango utubaha imana umuryango abadayimoni uhoramo akajagari k'abazimu noneho uyu mwana agakurira muri uyu muryango ntabona uburere buva kuri se na nyina akaba aba afite se na nyina ariko bari aho badashobora kumugira ina nawe ubwe nta mbuto nziza babonaho bahora baryana bahora mu makimbirane bahora mu bibazo we agafata icyemezo akavuga ngo aho kujya mbona
iwacu hawo rinambara data na mama bahora barwana icyabakiza nabahunga yafata iki cyemezo akaba adafite ubushobozi bwo kugera handa abahungira heza bikaba ngombwa akajya mu muhanda rero ugasanga bafite bene ibyo bikomere ariko icyo navuga cyo hari imana ivura ibikomere none se imana ihindura amate nk'umubyeyi ufite umwana wamaze kujya mu muhanda wamubwiririye jambo muri aka kanya uwo mubyeyi cyambere n'ukwisuzuma kuko uwo mwana wagiye mu muhanda kayura aho nago tubyemera kuko ari nushora kugenda kandi ro kwa pasteur akananirana bangaye bo kwa pasteur bashora guterwa mada nibabaho deja ubwo tubwire muri rusange nk'umubyeyi afite umwana wamunaniye akajya muri ibyo byo ku muhanda n'icyo umubyeyi wamubwiye icyo nakubwira musonera uyu mwana nicyo nari mpereyeho mbere yo kugira ngo ajye mu muhanda hari ikibazo kiba cyabaye urumva icyo kibazo ni ikibazo kiba cyabaye mu muryango rero uyu mubyeyi kintu agomba gukora ni iki nuko ushaka wa mwana akamugaruza ubugwaneza akamuganiriza akamuhumuriza akamubwira uti mwana wanjye ahari hari ibyo utashimye mu rugo cyangwa hari nibyo yenda utabonaga mu rugo ariko hari ibintu byakosotse wagaruka mu muryango uriya mwana ntakeneye umuntu umutoneka muri bya bikomera afite ahubwo akeneye umuntu umugaruza ubugwaneza akagenda mwomora bya bikomere akongera kwibonamo wa muryango murakoze rero abadukurikiye nabirakomeye kandi birakomeye koko urumva ko wahekwaga ubu arimo arigenza nawe ageze ku rwego rwo guheka abandi ageze ku rwego rwo gufasha abandi ageze ku rwego rwo gushyikira amaministeri n'insengero zimwe na zimwe arimo aragenda zitiza amaboko kubera imbaraga z'imana imana agiye imushoboza wikwiheba rero wivuga ngo wacitse intege ngo urabona wakuze nabi ngiyuza kugira papa ngiyuza kugira mama nabo hari nabo bafite badafite icyo babamariye ni ukuri inama njyewe nanjye numva nakongeraho komeza wizera imana imana zaca inzira kandi uratwegera ku musozo hari ikibazo kirano waze cyahangayikishije abantu bose abakobwa bose bari kurira batabagabo barabuze kayihura koko abagabo barabuze cyangwa abagabo barahari bimeze bite abagabo barabuze n'abakobwa barabuze ibyo ngibyo nanjye ndabihana impamvu mbihamya ni iki musone kuba umugabo si ukwambara ipantaro kuba umugore si ugushyiramo igikwembe ngo ukenye kuba umugore ni mu mutwe kuba umugabo ni mu mutwe rero mpamanye navuga ngo abagabo barabuze yuko abagabo b'umumaro abagabo bafite umumaro bafite ibitekerezo bya kigabo bafite gahunda yo gushyira mu mago apana za gahunda zo kujyana hariya hepfo mu migina na hehe hose abo bagabo nibo bakenewe nibo babuze babuze ku isoko nibo bantu bakenewe abo bagabo bazi gufata icyemezo uhura n'umukobwa akamubwira ati "Je naragukunze bagakundana bakajya gute ariko kanamubwira ati leta ari iki ni dukora ibintu nk'ibi sasa rero abo bagabo abo bakobwa ni ikibazo abakobwa bubona harabuze nk'abahekayura habuze abakobwa bubaha imana bafite umuco nyarwanda ubona ko ari umukobwa ufite mu mutwe ho kubaka sibye ko ariko nabapfira gushira ariko cyane cyane hari umuntu ubugezweho hari umusore ubugezweho hari umugabo hari umukobwa ubugezweho umukobwa ubugezweho rero ni umukobwa ukijije bubaha imana ni uri ku isoko uri ku isoko ihura mu rusengero huzuye abakobwa ubwirije muri nyinshi ubaye muri nyinshi abakobwa mu rusengero ntibarimo ntibarimo harimo amashusho y'abakobwa ariko imitima y'abakobwa yo ni mikeya ni mikeya ari kurebera kwirimo abakobwa b'umutima barahara ariko ni bakenya ariko mu nsengero urebye amasura ukareba ushobora kureba imibiri ariko imitima iba idahari basanga umuntu yicaye ari gutekereza ahantu ari bujye kurara mu gisope ari gutekereza ahantu ari bujye kera bajyaga za Uganda imipaka itarafungwa ugasanga ari mu bindi ariko kubona umuntu ufite umutima ukijijwe wubaha imana uwo muntu ni sawa niwe uri ku isoko ndetse igihe wagendeye wowe waramubuze oya ntabwo namubuze ahubwo ni igihe cyanjye cyari kitaragera ariko nkabona kigeze erega ariko mubwire musonere hari ikintu ugomba kumenya urumva ikintu cya mbere ugomba kumenya ni iki ngiki buriya ntabwo ugomba kwiruka ku bintu bitarimo imana kuko ibintu bitarimo imana birumba bikiri imiterere ntabwo bicamo ibintu bitarimo imana birumba bikiri imiterere nta nubwo bicamo ubyirukaho gutya gusa ariko ibintu iyo birimo imana wasenze bicamo neza nacyo
ubwo giye cyawe nicyo utegereje isaha y'Imana ya ntegereje isaha izagera ryari mwavuganye ko izagera ryari mwavuganye yuko ari iki gihe muri macyo sohoye mu gihe cyawe ya sohoye aha birumvikana ngo kayura sohoye mu gihe cye ubu mu minsi mikino tuzana ama invitation ndaye rwose rwose urumva mu gihe gitonya rwo kukurebye igihe maze nicyo nsigaje igihe maze nicyo kinini kugusi urakoze cyane rero bwego mwari mudukurikiye yarimo atanga temoignage yarimo aganira n'abantu bafite ibibazo hari ikintu nabwira abantu bafite ibibazo abantu bakuriye muri uyu mwuka w'upfubye batagira shinge na rugero icyambere nababwira ngo uwiteka niwe mana amen cyakabe nkababwira ngo uwiteka ni se w'impfubye kandi Imana ikunda aba bantu kuri rero nkakubwira ngo wowe uri mu buzima bubi wowe wahuye n'ibikomere by'imiryango wowe ubayeho nabi wowe udafite ugukurikirana nakubwira ngo Imana irahari kandi iteza amaboko kukubwa cyakabiri nagiye mpura n'abantu benshi nagiye mpura n'abantu ubuhamya nkunda kubutanga nagiye mpura n'abandi bakuriye muri ubwo buzima bifuza kugirirwa inama bagire gute wamvugisha nimero yanjye ni 07 8335 08 25 ushobora kunyandikira twaganira naguhumuriza nagusengera nagira nte kuko hari ahantu Imana yankuye hari nahingejeje rero nawe wumva ukihebye hari Imana yagukuye hallelujah murakoze cyane abari badukurikiye kuri pe ndatekereza ko Imana ivuganye nawe muri iki kiganiro ndatekereza ko Imana ikoze imirimo n'ibitangaza muri iki kiganiro humura Imana nawe izagutabara kayura wasengera abantu baradukurikiye ukabasabira umugisha Mana data mu izina rya Yesu Mana y'icyubahiro Mana y'ubutware jambo rya ravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura ndasengera buri muntu wese warudukurikiranye yaba rushye aruhijwe n'ubuzima aruhijwe n'imibereho aruhijwe n'imiryango mu izina rya Yesu ndasenze ngo ukuboko kwawe kwiza kubane nawe utange ihumure cyane cyane mu bana bavutse mu buzima butari bwiza batagize imiryango mu bana babayeho nabi utange ihumure mu mitima yabo mu izina rya Yesu bari barafashe icyemezo cyo kujya mu biyo bya bwenge no mu ngeso mbi ndasenze ngo ukuboko kwawe kubasange kubagenderere bavaho hantu nkuko nanjye wahankuye tanga umugisha kubari badukurikiranye bari barwaye bakire mu izina rya Yesu abari bakenye ubakenure abashomeri ubahakazi mu izina rya Yesu haze kwifuza ku imitima y'abadukurikiye mu izina rya Yesu amen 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 shalom